abantu bajya gusenga atari uko bakunze Imana, ahubwo bajya gusenga bashaka iby'Imana ariko batayikunze. Mu by'ukuri byo wakora byose, waba umupasiteri, waba umuririmbyi, waba umuhanuzi, waba umuvugabutumwa, wavuga indimi zahe n'izahe, wahagurutse ibirema, ariko udakiranuka ni zero. Tubahaye ikaze abakurikiye Kadesh TV, turabifuriza kugira amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana bane namwe mu byo murimo byose, aho muri hose tubifuriza amahoro. Uyu munsi kuri Kadesh TV dufite umushyitsi. Dufite umushyitsi w'uyu munsi agiye kutuganirira, tumuhaye ikaze. Murakoze. Turashima Imana cyane yatugiriye neza tukabasha gushika muri iyi gahunda y'ijambo ry'Imana, kandi turabashimira ko z'Imana atekereje gushinga iyi cano. Nta yindi ntego no kugira ngo ubwami bw'Imana bwamamare, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Nk'uko babwiye ko ndi umushyitsi, nitwa Twagirimana Desire, nkaba ndi umugabo w'umugore umwe n'abana babiri, umukobwa n'umuhungu. Ndashima Imana ko ibyo byose niyo yabikoze. Nkaba narahamagawe n'Imana kuyikorera mu gihe cyose nsigaje ku isi. Muri make nanjye narayemereye kuko yaranyiyeretse mu buryo buhagije. Nezezwa no kuvuga ijambo ryayo, kwamamaza ubutumwa, kandi ubutumwa namamaza ni ubutumwa bukiza kugira ngo abantu baronke agakiza, abari mu byaha bavemo, abasinza, abasambanya abandi mu nzoga n'ibindi bitandukanye, kugira ngo babashe kuyoboka Kristo. Nanjye rero niyo misiyo nahawe, nta kindi sa amafaranga naka cyangwa iki, ahubwo ni ukukinshimisha, nuko mbona umuntu ava mu bibi yari arimo akakira agakiza, ndanezerwa cyane, numva nezerewe cyane. Imana iduhane umugisha. Rero natinze, hari ijambo Imana nshyize ku mutima nshaka ko tuganira. Ni ijambo rifite umutwe cyangwa teme ivuga ngo kugira inzara n'inyota byo gukiranuka. Muri make ikintu ufite inzara n'inyota, iyo ushaka ikintu cyangwa se ufite intego yo kugeraho, cyaba kinini cyangwa gito, cyaba kukigeraho mu gihe wihaye intego, wihaye mu myaka ingahe cyangwa migufi cyangwa miremire, kugira ngo ubigereho no kubigira inzara n'inyota, ugashyiramo imbaraga, ukabishyiraho umutima ku manywa na nijoro, ukagitekerezaho, ukemera, ukizirika kugira ngo bigereho. Dufate nk'urugero, nk'umuntu ushaka kugira ngo azagire icumbi, akintego ati ndashaka kugira ngo mu mwaka n'igice mbe ngize inzu cyangwa umwaka, mu by'ukuri ntajenjeka, hari byinshi yigomwa, akavuga ngo nzigame, njye wenda niba naryaga 1000, njye wenda 300 cyangwa 400, ibyo byose abishyiraho umutima, ubu bifite inzara n'inyota, uvuga ati njye nyotewe no kuzagira icumbi. Rero umushinga mbazaniye ni ukugira inzara n'inyota byo gukiranuka. Gukiranuka mu yandi magambo, mu jambo rimwe ntavuze byinshi, ni ugukora iby'Imana ishaka. Iyo ukoze iby'Imana ishaka, umutima w'Imana uranezerwa, warangiza ukabyumva kimwe n'Imana, ugakorana n'Imana, ukaba umwana w'Imana, ukaba inkora mutima y'Imana, ndetse ikemera gukorana nayo, ikemera gukorana nawe, haba ku manywa cyangwa nijoro, kuko ibibona ko umutima wawe wayeguriye, kandi ikabona ko nta zindi nshuti utayibangikanya. Ahangaha tugiye gusoma mu ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza nk'uko handitswe na Matayo ibice 5 umurongo wa 6, turasimbuka dusome n'uwa 8. Haravuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahazwa. Ku murongo wa 8 ngo hahirwa ab'imitima iboneye, kuko ari bo bazabona Imana. Imana ishimwe. Iri ni ijambo Yesu ubwo yivugiye yari kumwe n'intumwa ze. Urabizi ko Yesu yagendaga muri misiyo yari afite, ni ukugira ngo amenyeshe ubwami bw'Imana ku bantu batari babuzi. Yari umuhuza hagati y'umuntu n'Imana, kuko urebye hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya, relasiyo cyangwa se umubano hagati y'umuntu n'Imana byari byararangiye. Mbese ntago umuntu ntacyo yarapfana n'Imana kubera ibyaha, abantu bari bakoze ibyaha, bigera igihe Imana
igira imana igira igihira bazinukwa bigira igihe imana umubano hagati yawe nabo umuntu n'imana umubano uvaho burundu icyo gihe Yesu Kristo aza nk'umuhuza hagati y'umuntu n'imana Imana ishimwe aha ngaha rero muri misiyo yamuzanye no kugira ngo amenyeshe abantu ubwami bw'Imana kandi ikindi cya kabiri yayirigaragaza mu mana bwa kuko benshi bamushidikanyagaho bakagira ngo umuntu nkawe cyane ku imigenzo bira byose yabo Yuda yaragendagamo ariko agakora nibitangaza kugira ngo bamumenye akaba ati nimutamenyeshwa n'amagambo mvuga muzamenyeshwa nibikorwa nkora bitangaza ahangaye rashishikajwe nivuga butumwa nyuma rero nibwo yitaruye gukora biza abantu benshi bamukurikiraga benshi cyane yaruvunga nzoka bamwe bashaka bitangaza bashaka imana ibakiriza abana babandi babagaburira abandi bitangaza buri wese yakurikiraga Yesu afite intego ahangaye rero nibwo yaje azamuka umusozi yiherana n'intumwa ababwira abahiriwa bari bababwira ijambo nyamukuru uko bari inkora mutizima na yabo byahoranaga nabo manywa na nijoro arababwira iri jambo ngo ahirwe bafite inzara n'inyota byo gukiranuka muri iyi si abahiriwa bariho umuntu aravuga ati mana nange uyu muntu anyuze kuri etage avuga ati nange wa ese kuko nzagira etage mana ese nzagira imodoka nange umpaye nk'iyi modoka numva kuko naba nahiriwe nange umpaye abana beza naba nahiri nange umpaye ibingi byo mu isi ukade taya mashuri meza ibintu bitandukanye ariko we yavuze ibintu bitandukanye n'ibiri mu mitima y'abantu yavuze ibintu bitandukanye n'ibyifuzwa n'iby'abantu cyane cyane ko muri iminsi abantu bajya gusenga atari uko bakunze imana ahubwo bajya gusenga bashaka iby'imana ariko batayikunze bagashaka kugira ngo abandi ngo impe diplome nziza impe umugore mwiza impe umugabo mwiza impe amafaranga benshi iyo bamaze kubibona basezera ku mana ujya kubona ati mana nungira neza ukankorera ubukwe ari umukobwa akajya muri korara gahimbaza akagenda ubabwiriza akabwiriza ibintu byose akabikora agamije kugira ngo imana izamugirire neza azakurure imana izamugira impuhwe mutabare ariko yamara kumutabara yarangiza yanzira gukiranuka kayivamo agasanga agiye mu mayoga undi agiye mu mugabo agiye gucinya umugore we umugore agiye gucinya umugabo we akayihemba kuyibabaza wakoraga umurimo w'Imana akawureka ariko hanga Yesu yavuze ijambo ryiza ngo hahirwe bafite inzara n'inyota byo gukiranuka uko bazahazwa hano ababwira ijambo ngo hahirwa ari imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana mu by'ukuri byo wakora byose waba umupasiteri waba umuririmbyi waba umuhanuzi waba umuvugabutumwa wavuga indimi zahe n'izahe wahagurutse ibirema ariko udakiranuka ni zero urabikora ntaho byandikwa ni rya jambo ubwiye muri Matayo 7 muri 23 turavuga ngo benshi bazambwira kuriya munsi ngo twahanuraga mu izina ryawe twavugaga koraga ibitangaza mu izina ryawe ngo nanjye nzaberura kurya munsi mbabwire ngo mumve imbere mwankoze zibimwe kuko sinigeze kubamenya impamvu yabyo no kubabikoraga bakajya kuririmba ariko hirya akajya gusambana akava kuririmba nyuma akajya gusambana akajya kuriri akajya kuvuga ubutumwa hirya yatuburiye abantu akajya gukora umurimo w'Imana akavangavanga agakorera Satani gakorera n'Imana niyo mpamvu ibyo byose bihinduka impfabusa kuri wa munsi abikora adafite inzara n'inyota byo gukiranuka ariko aha Yesu abangaba yababwiye inzira nyayo inzira rukumbi nziza kandi yo guhirwa ababwira amagambo meza avango hahirwa bafite imitima iboneye abafite inzara n'inyota byo gukiranuka hahirwa bafite imitima iboneye reka mbabwire muri iyi minsi hari agahinda Imana ifite agahinda muri iyi minsi nanjye hari ibintu ndeba nkagira agahinda ujya kubona ukabona ngo n'abakozi b'Imana bakirwa bateka imitwe akajya kubwiriza ariko hirya akajya kunywa amayoga akajya kubwiriza hirya akagenda akajya gusambanya abagore n'abandi akavuga ngo kugira ngo hari imyaka Imana imishure ku mwaka
imyaka, wa mugore ufite imyaka yarangiza akagenda ngo amukore deliverance, akagenda akamusambanya n'abantu b'ikigiye n'impumyi, nawe akagenda akagarama akamusambanya akamutera inda cyangwa sida, yarangiza agatuka Imana ngo yaramuhemukiye, nyamara Imana nta makosa ifite, ahubwo n'abantu banze kumva. Imana idufashe. Ni igihe cyo gukanguka, ikihutirwa cyane n'ukugira ngo ugire inzara n'inyota byo gukiranuka, ukore ibyo Imana ishaka, wangura unuka ibyo Imana yanga, kugira ngo wimpora mutima. Kuko muri Mateo 6:33 aravuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose bisaza ari inyongera. Abantu benshi bajya gusenga bashaka inyongera, Mana ntabara, ngira neza nkuriyeho umwaku, Mana nkuriyeho amadeni, nkura, ugasanga agiye gusenga ubuvumo bwose ntabona natazi. Ariko yarangiza akava mu buvumo, hirya yari umugore atuka umugabo, ari umugabo atuka umugore, hirya no hino ari gica, hirya no hino nta bibi yashigaje agasubira mu nzoga. Mu byukuri abantu basigaye bashaka iby'Imana batayikunda, ntago bakunda Imana. Iyo ukunda Imana uritwararika, ukirinda kuyibabaza, ukirinda kuyikomeretsa. Iki Imana idusaba, igihe usigaje ntago nkizi, ndimo kukubwira, urimo kunyumva ku isi yose uzabireba ahantu hatandukanye, ntago ndimo kubwira idini runaka, kuko idini ntago rizajyana umuntu mu ijuru. Ariko icyo nkubwira nanjye niyubwira, ni ukugira ngo unyoterwe no gukiranuka, mbese inzara yawe ya mbere ari iyo gukiranukira Imana, unezeze umutima w'Imana. Iyo unejeje umutima w'Imana, Imana nawe irakunezererwa ndetse ikakwemerera ijuru. Iyo unejeje Imana, nawe kugirira neza ikazagukorera n'ibindi utatekerezaga. Iyo unejeje Imana, ubinkora mutima y'Imana ikazaguhemba ijuru, ukiri mu isi ukazahirwa. Iyo ubaye inkora mutima y'Imana ukanezeza Imana, muragendana ugakorana nayo, nta kintu kikuba utakumenyesheje. Kabe nubwo wakwanga, kabe nubwo imiryango yakureka, kabe nubwo inshuti zagutera umugongo, ariko mu byukuri uri inkora mutima y'Imana, ufite inzara n'inyota byo gukiranuka, ukanezeza umutima w'Imana kaba intego yawe. Mu byukuri reka mabwire, umuntu nubwo yakuvuga cyangwa gutunga urutoki, ku ruhanga rw'Imana, butunze mu mboni y'ijisho ry'Imana, ni ukuvuga muri make rero icyo nakubwira, iyi si abantu benshi bashaka gushima ubushyitsi muri iyi si, Mana tugire muri ibi. Ugasanga umuntu ahereye ku tariki ya mbere arimo gusengera ibintu by'umubiri gusa, Mana mfashe ibi, nanjye uzampede ibintu uzampe amazu akomeye, ndashaka kujya muri Amerika, ndashaka kujya muri mu Burayi. Reka nkubwira, aho wajye hose ni ku isi, ariko impanda nivuga izasanga umeze gute. Imana idufashe kandi tugire neza. Mu byukuri abantu basigaye bagiye gusenga badafite inzira muri bo inzira zigana i Siyoni. Kuko muri Zaburi ya 44:6 ngo yerwa bafite banyuze mu gikombe gitwa baka, bagihindura ahantu h'amasoko, bagenda bagwiza imbaraga uko bwije nuko bukeye. Abo bantu baboneka mu maso y'Imana, abo bantu mu by'ukuri ntibigutangaze ko ushobora kubwiriza udafite mu mutima we inzira zigana i Siyoni, ugahanura muri wowe udafite inzira zigana i Siyoni. Ikibikumenyesha ni ukugenda ugatukisha izina ry'Imana, ukagenda hirya ukaka abantu amafaranga Imana yambwiye, nyamara Imana ntago isabiriza. Iyo ukoze gutyo urimo gukomeretsa umutima w'Imana, izaguhana, izagukubita. Muri iyi si nta mugisha, uzagenda utubure baguhaye amafaranga, ariko ni umuvumo kuri wowe no ku bana bawe no ku miryango yawe, kuko uzaba umunyamuvumo nka Kayini, uzaba wibye. Abantu benshi barimo kurira, abantu benshi barimo kubogoza, kubera ko barimo kubaka ibyabo bitwa ko ari impano barimo gukoresha. Ariko reka mbabwire, umuntu ufite inzara byo gukiranuka ntago yahangara gukora ibintu bisa nk'ibyo. Abahindi mushyitsi imbere y'Imana ku manywa na nijoro avuga ati, ni iki nakora kugira ngo Imana yanjye inezerwe? Akagira ibyo yigomwa, aharanira kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Mwene data, ubu butumwa ndimo kuguha ntabwo ari bombo nguhaye nk'iby'ikigiye ngo barabyine, ni byiza, ifeza n'izahabu birakenewe, ariko ndimo kukubwira source yabyo, inkomoko yabyo ni iki. Ni ugukora iby'Imana ishaka.
Imana ishimwe. Abantu benshi baraza yamara gukora icyamunsengero akaza kwajijisha akavuga ngo akora ubwitange buhanitse, agira amakaro amapave mu bintu byose bitandukanye, agiye kugura costume umushumba. Ariko ibyo ntago bikora icya, ibyo wakora byose udakiranuka ni zero. Nubwo wakubaka insengero zose zo mu Rwanda no ku isi ariko udakiranuka ni zero, ubuzarimbuka iyo mirimo yawe igashya. Imana idufashe, Imana itugirie neza. Muye isa nk'iki ijambo, iri jambo birumvikana ko bamwe barimo kumva ari nk'ibintu birura, ari ibintu udashyikira, ari ibintu urumva biraho ngaho nta gaciro ngo bitagezweho. Ariko reka nkubwire, wowe niba ugira umuntu, niba ufite ubugingo, iri jambo ni ijambo rizima, ni ijambo rya Gikristo, ni ijambo rizima riruta ibindi byose. Abantu barimo gushaka inyongera, abantu benshi barimo kwitwa ngo amasengesho bariyiriza hirya no hino, ariko adahinduka, akava kwirira akava ku musozi, no abadayimoni bakiyongera, niba ashira isoni agashira isoni, niba tukana agatukana, niba negurana akagumya kunegura agasubira kuke, ugasanga ntagwe akamera nka cya gikeri gihora mu mazi ariko kita ryamaga, n'ubundi ahora ku mubiri n'ubwo ahora mu mazi kidumbaguza ariko ntigihinduka. Ariko icyo nkubwiye, igihe usigaje ntago ukizi, nanjye ntago nkizi, naka kanyira ijoro rya ntago warirangiza. Iminsi usigaje urayizi, ariko iminsi watambutse cyangwa imyaka umaze urayizi, ariko isigaje ntago yizi. Mwene data, mushiki wanyu, mubyeyi, basaza, ababyeyi bacu, ndakwinginga nanjye ningi, nanjye nsaba Imana kugira ngo mfashe muri iyi minsi, ndimo gusaba Imana ngo mbane nayo neza. Mu minsi nsigaje nyikorere mpindi mishyitsi, nyinezeze, nezeze umutima w'Imana. Aburahamu yanereje umutima w'Imana, arayumvira arimuka atazi yagiya. Imana imugirira neza, iramutabara. Nubwo yaciye mu bikomeye, Imana yamugiriye neza, yakoze ibyo gukiranuka. Bari aba Danieli baremeye barya ibyo kurya bigayitse, ariko banga kugayisha izina ry'Imana, bari banyotewe. Bari bafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Mu by'ukuri bariya Yosefu nubwo yari umusore yageze muri adolescence ya myaka mibi, imisemburo ibikora cyane, yaremeye yanga gusambana, akiranukira atabona. Abantu benshi usanga yibonekeza mu idini, ariko hirya akajya kunywa akayoga yihishe. Wagira ngo urahisha umuntu, ariko ntaguhisha Imana. Ushobora guhisha pastor cyangwa umudiakoni, ariko Imana irakureba. Imana yitegereje Dawidi asambanyije muka Uriya, abikora rwihishwa, ariko bihishurira umuhanuzi w'Imana Natani, imushyira ku mugaragaro. Ariko reka mbabwire, mwene data, mushiki wanjye, mubyeyi, hari umunsi witego udutegereje. Nta hari umunsi ukomeye, nta ruswa, ntago bizareba imyaka amaze mu itorero, ntago bizareba kuri umuhanuzi cyangwa umuvugabutumwa cyangwa umubishop. Oya, hariya ni muri sentare, abarundi bavuga neza, Imana ibahe umugisha, ni sentare iradutegereje. Ni igihe cyawe cyo kugira ngo ubashe kujye kureba, kwikontrola, urebe ibintu byakwizingiyemo bibabaza Imana, ibyaha byakwizingiyeho bikaba karamata kuri wowe. Ubwo Yesu uyu munsi akiza ubugingo bwawe, garukiraho. Wowe wataye umurimo w'Imana, garukiraho. Wowe ugenda ukora uvangavanga igihe wavangavangiye, garukiraho. Wowe ugenda utuburira abantu, garukiraho. Wowe ugenda uhanura, usabiriza, ubeshya ngo ni Imana ivuze itavuze, ubacu usaba ibyo abantu basahura, garukiraho. Wowe ugiye gukora umurimo w'Imana ugasambana, garukiraho. Wowe ugiye gukora umurimo w'Imana ukajya kukurogesha amagambo, ukajya kunywa inzoga n'ibindi bitandukanye, garukiraho. Utera ibipini, bwira Imana uyu munsi ngo ikize ubugingo bwawe, igushyiramo inzara n'inyota byo gukiranuka. Nibikora ubigiriye icyifuzo, ubisenyere muri iyi minsi, guhindure mushya. Bibiliya tubwira ngo iyo umuntu ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ngo ibya kera biba bishize. Uwo mukristo muzima atari wa mukristo w'izina, atari wa mukristo w'idini, atari wa mukristo ngo amaze imyaka ingahe mu itorero, ntabwo Imana izareba imyaka umaze mu idini, ntabwo izareba titre yawe. Oya, ahubwo Imana izareba ibyo wakoze cyangwa uburyo ubanye nayo. Niba warayinejeje, nawe izakunezeza. Kandi cyane cyane icyo tumaranira kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho, Imana iduhane umugisha. Twavuga byinshi cyane, ariko dusoreze muri ijambo ryo mu Baheburayo,
Abaheburayi bice 12 umurongo wa 14. Ibi bintu ibi jambo ndimo kuvuga birashobora ko atari bwo bwa mbere waryumva, ariko ntago Imana izahwema no kubivuga ko birayibabaje. Abaheburayi ibice 12 umurongo wa 14 avuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Imana ishimwe. Ahangaha hambere twavuga, ntabwo uzavuga ko ukunda Imana ubanye na bagenzi bawe nabi. Abaturanyi bakubona nka gica, bakubona ko bati uyu nguyu nabo n'ijuru yewe hazaba ari ruswa atanze. Bakakubona abantu benshi, hari abantu benshi bacitse mu nsengero kubera imbuto z'abakristo, akagenda hirya ni wa wundi wirirwa atukana, agatuka umugore, agatuka umugabo, n'ukwirirwa mbese ari gica, kwirirwa mbese abaturanyi batabanye neza mu miryango bitandukanye, ari intambara zitandukanye, yagera mu rusengero kwiyorobeka. Ariko reka mabwire, iri jambo ravuga ngo ni ukugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa. Imana irashaka ko twe n'igihe cyo kwezwa, kuko utejejwe ntazareba umwami Imana. Nubwo watura amaturo angana iki, nubwo wakora imirimo yose yo mu rusengero cyangwa kubakira abapfakazi cyangwa impfubyi zose zo mu Rwanda cyangwa mu isi, ariko udakiranuka nta kamaro, ni zero. Ni nko kwafata umubare wose wakubana zero, ni zero. Rero icyo nkubwira rero, garukiraho. Ibyo wakoze birahagije, wowe ubaza Imana, bigarukiraho, hindukira, nyura mu nzira ifunganye, kora ibinezeza Imana, nyoterwa no gukiranuka. Bya bindi byose byarindamu yawe wakoraga bikababaza umutima w'Imana, garukiro biparikiraho. Pawulo yavuga ngo ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihembo bwo kuronka Kristo. Natwe rero tugira ibyo dusiga, twemere duhombe ibyanezezaga umubiri ariko bikabaza umutima w'Imana. Aho ngaho nibwo Imana izanezerwa kandi nibwo izatugirira neza. Imana iduhana umugisha, kandi Imana ibaha umugisha mwe mwese mu mafasha umwanya wo kumva iri jambo ry'Imana. Ndashimira n'umubyeyi wampaye umwanya. Imana imuha umugisha, Imana ikomeze kubagirira neza. Kandi ndinginga Imana yampamagaye kugira ngo iri jambo Umwuka Wera rishore mu mitima y'ubwoko bwawe hirya no hino. Nge ntacyo nakubwira ngo cyumve, ariko Imana yampamagaye mwe n'Umwuka w'Imana. Iri jambo rihekereje imirimo n'ibitangaza rizabyara umusaruro. Nzumva muduhamagara muvuga ati iri jambo burya haraho ryadukuye. Imana iduhana umugisha kandi ikomeze kutugirira neza. Rero ngiye gusenga Imana, ubwire Yesu ngo Yesu mfasha, ibyo nakoze birahagije nkubabaza, ndagusaba ngo umpe imbaraga zo kunesha cyane gisa nacyo, kandi nyoterwe ngira inzara n'inyota byo gukiranuka kugira ngo kurya munsi ntazakorwa n'isoni. Amen. Mana turagushimye, tugushimye kuri mwiza, tugushimye umwanya mwiza uduhaye kumva ijambo ryawe. Mwami Imana Uwiteka, washyizeho ijambo ryawe kugira ngo ritubere indorerwamo. Mwami washyizeho ijambo ryawe kugira ngo tubere itabaza. Mwami wadushyizeho ijambo ryawe kugira ngo mwami tubere umutsimo, tutere imbaraga. Ndakwinginze Mana kugira ngo iri jambo ritambutse, mwami rigere mu mitima y'ubwoko bwawe. Mwami Imana mwukorerekeshe ibimenyetso n'ibitangaza. Mubyeyi uryumvishe rimugire umumaro hindukire, umugabo uryumvise rimugire umumaro ku isi. Mana mukobwa, inkumi, Imana urubyiruko, abana batoya, buri wese mami wumvise iri jambo rigira icyo rimumarira, kandi umwami Imana umunsi mwami umwe azatanga ubuhamya avuga ati uyu munsi wangendere kandi wambonye, bityo tuzashima izina ryawe nitwumva ko hari umusaruro ryatanze. Urakoze Kristo kuri Imana, mva gusenga mu izina ryose, urakoze. Amen.